sinyinshi buri munsi uva mu radio mu televiziyo ukuva umwana ngo hanangwa ku bisese yego yamwishe biriya byo n'ibindi birenze urugero kwambara ubusa n'ubwomanzi n'uburara yego warakomeje kuvuga amagambo adakwiriye nabwo n'ubwomanzi reka ngurugero ijambo ndagaswe ijambo ndagaca bikoreshwa n'ibirara n'ubwomanzi ariko se so kwirahira oya gucinga amabere no gucinya amabere no kwisiga mu korogo n'ubwomanzi nabwo n'ubwomanzi burya gute rero ubwo ni mu buryo bwo kwigira mwiza oya ahubwo n'ubumwe bwo kutiyakira urumva ariko watuganiriza nta kibazo nabo baratanga comment reka mbwire muze iyo cyose ukora ibintu ubona bitafite ibikomariye kandi bitamara igihugu cyawe sibyo nta rwose bamenya neza ko bakora ibintu bitari ubwomanzi ikibazo rero tuze fata urugero uyu munsi reka muze hari nibiba bitaragize umuhanda internet reka nguhe urugero twongeye kubaha ikaze Nibakunda TV ikiganiro n'imboni zacu rero tuzatubana mu bikorwa bya buri munsi mu biganiro uduha ibitekerezo umutumirwa waza ukatuganiriza waduha igitekerezo tuganira tugamije kubaka societe nyarwanda kandi tureba igisubizo kirambye cyahazaza tuguha ikaze kuri Bakunda TV. Andrew mbere ko dutangire ko abantu gasuhuza abantu ngiye ndumva ndi mu mavuta cyane murakoze cyane muzi nitwa Bakunda Andrew nk'abantu mutumirwa muri kiganiro cya Moses namwe tubana ndabasuje cyane kandi murakoze kunyakira. Urakoze cyane Andrew. Ejo bundi mu bantu bagiye batwandikira hari harimo saga cyangwa se hari harimo abantu batumva ibintu kimwe umwagira cya arabaza ati se ko hari igihe batubwira ijambo abubu tukifatana tukumva ko badututse kera ko ababyeyi bacu n'abandi batandukanye batubwira ngo twese ko twahoze muri kwigira mufite uburara bwinshi ese bamwe bakibaza kera bwo ntago bwabagaho ubwo burara hahitazamo ijambo rero ubwomanzi tutabashe gusobanukirwa neza nk'urubyiruko twifuje rero kubiganiraho uyu munsi ese Andrew koko ukurikije iyo saga yari iriho kera ntago habagaho uburara cyangwa ubwomanzi ubundi ubwomanzi ni iki uburara ni iki yego cyambere tubanze turebe ubwomanzi ni iki n'uburara ni iki ni umuntu wese wabaga cyangwa se ukora na n'uyu munsi wabikora cyangwa ubikora ibintu byose binyuranyije n'indangagaciro z'umuco wacu bidahuye n'indangagaciro z'umuco wacu iyo ukoze ibintu bidahuye n'umuco wacu ukakora ibintu bitarimo indangagaciro z'umuco wacu za kirazira ukazitinyuka ugakora ibizira uri icyomanzi cyangwa uri ikirara yego byabaga ari kwa kundi ukora ikintu kiterekeranye cyangwa se gisa nabi mu ruhame urugero yenda ntanga urugero gatoya iyo washoboraga kuba watukana mu ruhame cyane cyane ibitutsi biteye isoni cyangwa se n'imvugo biteye isoni mu ruhame ukabivuga ukabitinyuka uburi icyoma cyangwa ikirara yego iyo ubujura gukoresha ibiyobyabwenge cyo bita ubuhaze kurwana mu mihanda aho ubonye hose urwogero rwana kuraraguzwa aho ubonye gusuzugura abakuru ababyeyi muri rusange ababyeyi n'abakuru muri rusange byose byitwa ubwomanzi cyangwa bireba n'umuryango bikajya no ku gihugu yego buriya abantu twita ibigarasha buriya ni ibirara barakwita ibigarasha bari hanze birirwa batuka igihugu cyabo kinenga yenda ashobora no kunenga n'ikintu ushaka gutanga inama zikosora yego uvuga uti yenda atanga inama ku buryo uko ibintu byakorwa ariko umuntu ujya gusa agatukana gusa hari amagambo ibitutsi bigize biteye n'ubwoba ku social media ngo zirabafasha ibi byose bigize ubwomanzi rero kuva na kera ubwomanzi bwabayeho urakoze cyane kuba bwarabayeho rero hari bimwe mu bikorwa ubwo byakoraga urabisobanuye uvuze muri rusange uko byaga byifashe iyo batubwiye abo rero ese
ubona byarakuze ugereranyije n'ubu ngubu uko bimeze, se ubundi ubwomanzi wabugeranya n'iki muri iki gihe twe turimo? Reka mbanze nsobanure neza, yenda kera ubwomanzi imiterere yabwo mu ncamake nsa nk'urasa ku ntego, ariko kera habagaho ibintu, ubundi urugero gutwara inda z'indaro cyangwa nk'ikintu kizira mu muco nyarwanda, iyo yabikoraga bakwitaga icyomanzi. Iyo ushaka kuba watinyuka gukubita so cyangwa nyoko umubyeyi wawe cyangwa n'undi wese ku cyaro, umubyeyi cyangwa uri kuruta, witwaga icyomanzi, kirara, kubera ko watinyutse bitaga ugomye gutinyuka. Iyo uyu munsi ho barabica, abana twumva kesi nyinshi buri munsi uva amaradiyo, amateleviziyo, ukuva umwana ngo ahanangwa ku bisese ngo yamwishe, biriya byo n'ibindi birenze urugero. Icyo se ukora ibintu ubona biteye isoni cyangwa abandi bantu mu ruhame babona ko ari ikibazo, uburicara cyangwa icyomanzi. Ibyo rero nta gihe bitabayeho, ahubwo wenda bigenda bikura, bigenda n'uko isi igenda ikura, hakagenda haza ndetse n'uko abantu bajya mu bihugu bitandukanye byinshi, bakavana n'ibindi byinshi, bakabihuza n'ibyari bihari, noneho bikikuba inshuro nyinshi, ndetse bikagira n'ubukana burenze bwari buriho mbere. Ariko na mbere byabayeho, ariko wenda kera bafite uburyo ngira ngo babigorora mu buryo boroheye kuruta uyu munsi. Yego, itandukaniro riri kuko uyu munsi dusa nkaho twabihaye intebe. Ukomeje ku kintu cyo ko ngo hari imico imwe n'imwe ishobora yazaga ikaba yakwivanga n'imico yo mu gihugu abandi bakuye hakurya y'igihugu cyacu, bikaba byakwiyongera ubwomanzi n'uburara. Ese bifitanye isano n'ubwomanzi bw'iki gihe n'uburara bw'iki gihe? Ese ubundi ubwomanzi nimba numvishe neza yaba ari ubwo ku mukobwa, ku muhungu akaba ari bwo burara? Yego. Ese bihuriye he rero? Uko nabivuga ngira ngo hari nk'indirimbo Masamba nawe yasubiyemo, nawe yasubiyemo aririmba yitwa Agasaza Gashiramanga, aho bavuga ngo umukobwa w'icyomanzi, bwamubwiye ko umukobwa w'icyomanzi bamubwiye ko bwe butashye, maze kurira mu ndaro uratsinze igitero. Ako bantu bayizi nanjye ndaza kwisubiramo nyumve neza. Yego, ni ukuvuga ngo bakavuga n'umuhungu w'ikirara, n'umuhungu w'ikirara, nawe akamuvugaho no gukirara n'icyomanzi bisa nkaho hari bigenda guhura, ariko bisa nkaho bigenda bitandukanamo gakeya, ariko ibikorwa ni bimwe, bisa nkaho ari bimwe. ngira ngo ntekereza ko ari inyitozo ngo ari umuhungu n'ari umukobwa gusa, umukobwa akaba icyomanzi, umuhungu akaba ikirara. Ahashize niho nari ndimo nkubaza, ukomeje ku kintu cyo kuvuga ngo hari igihe bigenda bikura, siko byahoze. Utanga n'ingero ko hari ubu ngubu umwana yica se cyangwa akica nyina bitewe n'uko yabaye nyine ikirara, cyangwa umukobwa akaba nawe yabikora ari umwana mu rugo. Uvuga ko bigenda bikura, icyo ari nirwo mu rugero utanze ruvuga ko byakuze. Ese byaba bifitanye isano, hari aho bihuriye n'imico tukura hanze y'igihugu cyacu cy'u Rwanda, kuko ubu ngubu amahanga agendwa cyane kurusha na mbere? Ahubwo byose niho biva. Yego, 99% biva hanze, burya kagenda byongera. Kanguha urugero rwa hafi, mu myaka yashize ntabwo twakoresha ikoranabuhanga mu buryo bwerewe uyu munsi. Yego, kandi nureba ibintu bimaze imyaka 30, uko mbere abantu bitwaraga, bugenda ruhererekana. Banga abantu bafite imyaka za 100 uyu munsi, yego, batandukanye n'abafite imyaka za 60. Na 60 batandukanye n'abafite imyaka za 30. Yego, na 30 uyu munsi batandukanye n'abana bafite imyaka tuvuge 10 uyu munsi. Hari ukuntu bigenda bitandukanamo gutyo. No bivuze iki? Bivuze yuko ibintu bigenda bikura. Uyu munsi dufite ikoranabuhanga. Ikindi twaragutse mu kujya mu mahanga cyane. Yego, mu myaka 30 ishize abantu mu mahanga usibye nk'impunzi zarahungiyeyo muri mahanga, cyane cyane yibana mu bihugu duturanye. Nigeze ko bo batigeze banatakaza n'umuco cyane, ahubwo banawugumunyeho, bawukoresha nk'igikoresho kibafasha kugira ngo babashe kubasha ayo mahanga. Ariko nyuma yaho abantu bagiye mu bihugu bitandukanye, mu Burayi, muri Aziya, muri hano mu bihugu duturanye muri Afurika hafi hose Abanyarwanda bariyo, bakagenda bazana imico itandukanye. Ariko ukabona harimo n'ibyiza ushobora kuba twakenera, si igitangaza. Ariko nanone igitangaje mbonamo azamo n'ibibi, kandi kaza ari byinshi. None bakabishyira mu byacu, kandi kumva ko ari ihame uko abonye abandi babikora, bityo bikangiza umuco wacu. Ikindi cya kabiri, usibye kujya mu mahanga, haje imbuga nkoranyambaga.
internet umurongo mugari w'itumanaho. Internet buri nushaka gutera imbere ikoreshereza guteza imbere, nushaka kugira ikigo gibuza zakikugira, bisabye byikoreshereza n'ibyo guha biterwa nawe ikoresha. Vuga ngo internet si ikibazo ko namaga si ikibazo, uri koresha niba ushaka kuba ikibazo cyangwa bigisubizo. Numva ngo umuntu ubona yarangitse avuga ko aje korera buhanga ko ngo nta murongo afite, uzamenya ko ari wowe wayusabye bidakwiriye gukora. Nari uyu munsi dufite ingeso mbi zave hanze, rimwe ndemwe uyu munsi twahaye n'intebe zigasa nkaho zihawe umwanya, cyane ko abanyaburayi bo ikintu cyabo n'ibibi byabo tubigira byiza, wasanga nicyo kibazo dufite. Nahango uyu munsi mbona ikibazo giherereye cyane. Urakoze cyane. Ese leta y'u Rwanda hari igihe yigira gutya ikaba yavuga ati urubyiruko kwambara ubusa mu ruhame ni ikibazo gikomeye cyane, ntago bikwiriye umwana w'umunyarwanda. Kwambara ubusa bukabije. Wanakomoje ko internet yaragutse umurongo mugari w'itumanaho, ukoresha internet ukareba ibyo ushaka ibyo ukeneye. Akenshi usanga twawe n'umuco wa hakurya, ugasanga imyambarire twiyambara uko dushaka, nyamara twe twifata nkaho ari uburenganzira bwacu. Ariko wowe hari aho ubihuriza n'ubwomanzi cyangwa se uburara tugiye ku myambarire y'urubyiruko, cyane ko n'ubu ngubu n'itangazo riheruka. Reka nkubwire, ntabwo uyu munsi tubivugaho nko kugira ngo tugire abantu dukomeretsa, ahubwo turimo turaganira kugira ngo dufashanye. Uyu munsi wa none usanga n'abantu bakuru natwe hari uruhare tubifitemo. Yego. Uyu munsi ujya gutya ukabona umuntu yasindiye mu ruhame, inzoga zikabije, aravuga amagambo adakwiriye, ari umuntu w'umugore cyangwa umugabo. Yego. Akashi n'abagabo ku basinzi cyane cyane, biriya n'uburara n'ubwomanzi cyane. Nuvuga ngo ubwomanzi ntibugira imyaka. Uriya muntu ubona umugore no kwisiga mu korogo n'ubwomanzi. Nabwo n'ubwomanzi burya. Gute rero? Ubwo ni mu buryo bwo kwigira mwiza. Oya. Ahubwo n'ubumwe bwo kutiyakira. Urumva? N'abantu bafata ibintu bibava nyanza gusa gapfa kubikora. Ariko okay, nabyo sinshaka kubitindaho cyane, nabo ngo ntaza kugira nkomeretsa. Uyu munsi nashaka gukora ikiganiro nkomeretsa, ariko watuganiriza nta kibazo, nabo baratanga comment. Reka mbwire muze, iyo cyose ukora ibintu ubona bitafite ibikomariye kandi bitamaniye igihugu cyawe, sibyo? Ntabwo rwose bamenya neza ko bakora ibintu bitari ubwomanzi. Ikibazo rero tuze fata urugero, uyu munsi abakobwa bambara ubusa bakagenda mu muhanda cyane n'agasume. Ejo bundi hari uwo bateye muri yombi, polisi yayifasha ajya mu muhanda agiye gukora content, yambara agasume, agenda asa nk'uwashavuye mu muhanda n'amasogisi, agenda mu muhanda atembera rwose. Uriya muntu rero buriya n'ubwomanzi cyane. Mu gihe wowe wari utubwiye ikintu cyose kidaguha urugero, kabura kwambara ubusa n'ubwomanzi mu ruhame. Ese uruzi ko n'abantu uri guhamagara batubura abantu bakubeshya ngo tuje gufasha abantu, no kubwira abaturage bacu, abantu babahamagara babeshya ngo barashaka kubafasha ngo serivisi za mituweli, babaza ngo mituweli zanyu ngo byagenze neza. Abo bantu mubirinde ni abajura, sibyo? Bari abantu kandi ni ibirara. Kwambara ubusa n'ubwomanzi n'uburara. Yego. Warakomeje kuvuga amagambo adakwiriye. Nabwo n'ubwomanzi. Reka ngurugero. Ijambo ndagaswe, ijambo ndagaca, bikoreshwa n'ibirara n'ubwomanzi. Ariko se so kwirahira. Oya. Gucinga amabere no gucinya amabere no kwirahira. Reka bakoze impine akafite ikindi yuzuza ndagaca, ndagaswe. Izo ni imvugo nyandagazi umuntu wese uzabona uzikoresha, sibyo? N'ubishoboye ujye umuhungira kuri uwo ngo waba ari ikirara cyangwa icyomanzi. Burya umuntu ubikoresha gutara n'icyuma. Ubwomanzi buhera ku mvugo, ku myambarire n'ibikorwa. Yego. Byose birajyana. Yego. Ushobora gukoresha imvugo zirimo ubwomanzi n'uburara, ushobora gukoresha imyambarire irimo uburara n'ubwomanzi, ushobora gukora n'ibikorwa ingeso runaka, sibyo? Ibikorwa wakoze birimo uburara n'ubwomanzi. Yego. Wari ukomeje ku kintu uvuga ati wenda ikintu ukoze ntacyo kikumariye, nta nicyo kimariye igihugu cyawe, n'abagukomokaho cyangwa se n'abo mubana. Ibyo cyose icyo kintu aba ari icyomanzi, aba ari ubwomanzi n'uburara. Ibyinshi. Yego. Ubwo nanjye nari ntangiye kwibaza
nk'umuntu ubikora azi ko bimwinjiriza Yego. amafaranga urumva bifite icyo kumariye dufite icyo kumariye ariko nanone ndetse nk'abakoresha imbuga nkoranyambaga yego batukana ariko n'uburara bimwe ko bimwinjiriza yego nubwo yamwinjiriza kwinjiza rega ntibisobanure yuko n'umwe urumogi cyangwa se n'urucuruza utakoze ibibi sibyo yego kuko ushatse amafaranga ariko wowe kwica abandi ntacyo bimaze ntacyo bigutwaye gutanga ibitekerezo bidahesha agaciro rubanda nawe muri make urica abandi bantu benshi kugira ngo ubone indi wonyeze uwo mwanya uri icyomazi n'ikirara uyu ni umugome yego uri kumuri utuganiriza ku ngero zitandukanye z'ubwomanzi buriho uyu munsi rero ibintu bihari kubera amayutubi yarateye ahantu hose abana bambara ubusa abagore barambika ubusa abana babo abagore barambara ubusa banakora n'ahantu ubona afite ubushobozi ariko bakambara ubusa gusa ubundi yambaye ubusa nta n'icyo wavuze ijambo rimwe yitwa icyomazi ubwo ubabaye icyomanzi biba byarangiye ukuri niyo waba uri minisita ariko ukagira imyambarire abantu babona ko bagira isoni bakabona uba uri icyomanzi Andrew kandi ikindi cya kabiri yenda mu Rwanda ntabwo dufite abaminisita babikora ariko n'urugero ngo uhaye kwereka nubwo waba uri muntu uki yego ariko wakoze ibyo bintu bituma abantu umutwe wo gutekerezaho mu buryo budakwiriye uba uri icyomanzi uba uri ikirara kuko ufate urugero iyo wambaye imyenda iyo tuvuze imyenda migufi hari imyenda migufi idafite itwaye ariko iyo uvuze imyenda migufi mu buryo bukabije sibyo yego igisubizo cyayo ni uburaya yego uburaya ni iki rero suko urabona inyanya ku isoko burya nawe ushyize ku isoko ni ukubwira umuntu ukubona ngo tinyuka wowe ugira icyo umbwira kuko ndahari ngewe ariko ntari bikubwira ngo nyine ku isoko ariko akweretse ikimenyetso kigaragaza ko ari hehe ari ku isoko none ubashe gutinyuka wowe abagutinyura niba kwambara kuriya kwambara biriya nicyo bagamije nabara baza mu bukwe barambaye bagambara ikanzu nziza kagera hasi agasatura akageza mu mukondo karana agasitire kuriya ni style ni fashion ni uburyo bwo gukurura abantu ngo ndi ku isoko ubu se nk'ubukwe bwinshi hari amakanzu buriya nicyo nasubije ntabwo ibyo bintu byinshi babyumvishije hari ibintu ukora reka nkubwire uzi ko umwara umujyi mushaka kujyana muri karitsiye akava nkanga mukajya muri karitsiye runaka utazi wowe arugambira mwese muhageze ntabwo washobora kumara iminota 20 atashatse ataramenya aho rugurishirizwa ataramenyana n'abantu barunywa aho ngaho ahita abimenya bayamenya gute se batavuganye baramubona bakabimenya bakamwibwira niko bimeze rero kimwe nuko n'umunyangeso nziza rega nawe agira nawe ugeze ahantu ushobora kuvuga uyu mugabo cyangwa uyu mugore waciye aha ariyubashye shoca ahantu bakavuga ati kana karamuka ari umunyuza nkarakubuze se ni muntu ki haje umukobwa cyangwa umugore wiyubashye ukuntu aza kubaririza ni muntu ki sabana kamera zo gute nabana ari umukobwa wiyubashye urumva hari undi waje indangagaciro zandagaciro uko agaragara yego izo zabuzemo wowe icyo mazi n'ikirara utumye rero tubiganiyeho neza ariko bitumye nibaza ku kintu kimwe dusa nk'abari kugana ku musozo tunatanga umucyo ho gato ari guteretse ko tutaniganira ijambo abandi bose ese aho tugeze uyu munsi naho ngaho turi turaho abantu basigaye bikorera mu ruhame nta soni bafite bakuva nta kibazo rwose ntagiye n'isoni zo guhisha sibyo kandi tunabonye ko bitakunye na kera ho nubwo babikoraga bagafitemo n'ubwoba bakisha cyane kera niyo babikoraga bagiraga ubwoba umutima ukabarya bakashobora guhishahisha ariko uyu munsi ho biri kumugaragara mu bwisanzure rwose yego ubwo rero bivuze yuko ko bigenda bikura imbere ushaka kuzaba ikibazo ubwo muri make tuhaza no kuvuga ko ahubwo cyo twaganiraho nanone mbere yo gusoza n'ikiganiro ubwo twaba tuvuze hashize naho uyu munsi ahubwo noneho aho tuganaho ni hehe nicyo nari ndimo nkubaza ni urabona ukuntu ubu ngubu umaze kutuganiza hashize ndetse ubu ngubu byabaye nk'aho bisa nkaho byagiye ku mugaragaro cyane hashobora kuba harimo n'ukuboko kw'ababyeyi kubera ko badacyaha cyane wenda cyangwa se ikaba ari isi igenda yidevelopa yiyongera n'ibyo dukora bikajya ku mugaragaro ukabona ntacyo babwiye benshi kandi twanabonye ko uko byari biri mbere kera
byiyongereye ugereranyije n'iki gihe. Ikibitera ni iterambere, ni kimwe mu byo wagaragaje, iterambere rya interineti, iterambere ryo kujya hanze tukagira ibyo tumenya byinshi. Ubwo ni iterambere. Ikibazo nuko ikintu cyose kije gishyashya muri kino gihe cyitwa iterambere. Ubundi iterambere ni ikintu kikuvana ku rwego rumwe cyo kugenda ku rundi aho kwiyubaka, niko ubuteye imbere. Ko tutahagaritse gutera imbere se, kandi uko dutera imbere hari ibyiza byinshi dushobora kunguka, hakaba n'ibibi biziyongera. Inshingano zo guhitamo. Yego. Reka muze, hari n'ibiba bitaragize umuhanda wa interineti. Reka nguhe urugero. Umwana w'imyaka 3 kuzamura, uyu munsi abagore dufite bambika abana ubusa. Ntabwo ubibona? Karamubyinirira cyane ko yambaye ubusa. Nyashi. No kubera ikirere. None bakabizamura abimukorera. Akambika ubusa mu myaka 5, 10, nyina akashimika ko kana kambaye ubusa agatembera mu muhanda. Tayari wamaze kumugira icyomanzi, wowe ubwawe umutego kuba icyomanzi. Yego. Kera abo bantu ntibabagaho se? Bambika abantu ubusa? Wenda mwambika gaseneza. Ibyo ntibyabagaho. Ubuse bona biterwa n'iki turetse kwirenga twirengagije internet. Kera ubusa kuko adafite icyo mwambika yenda. Ubu ngubu rero. Uyu munsi ni ibindi. Ikibitera ubona ari iki? Ni ubujiji. Kandi ubujiji abantu ngo barize. Turigana imico y'ahandi itari yacu. Kwigana gusa budafite. Icyo rero nicyo twita iterambere. Iterambere rigira ibintu byiza. Icyo nicyo bita kuzana ingeso. Kuzana ingeso. Ziturutse. No gutoragura ingeso. Ziturutse he ko kera batabibonaga? Ariko ikibazo mwe kwitiranya. Iterambere, gutera imbere ni iki? Nuko ni bishya. Kurwana mu muhanda ni iterambere. Oya. Ariko uwo muhanda warwaye kera nta wari uhari. Oya, cyangwa warwaniye mu gihuru byashoboka. Kurwanira mu kabari ni iterambere. Oya nanone. Kumena kwica so ni iterambere cyangwa kumukubita cyangwa kumukubita. Mwebwe ngiye mu gito iterambere rero. Sibyo? Kwambara ubusa mu ruhame ni iterambere. Oya. Kuvuga faka mu ruhame ni iterambere. Oya, si iterambere. Wenda iterambere ririmo nuko yamenya kongereza ko kubivuga. Nta nicyo abanaza apfa kuvuga atazi icyo sobanura, benshi bavuga atazi icyo basobanuye. Yego. Ibyo ntabwo ari iterambere. Iterambere nuko Moses waravutse, nta ntanzi wari ufite, urize, uguteye imbere, ugize urugo, mu iterambere, uguze ikibanza, uri mu iterambere, ubushyizemo inzu, mu iterambere, ndetse inzu irenze imwe n'inzu ebyiri, iyo ni iterambere, uvuze akamodoka, iyo ni iterambere, mbese kugenda wiyubaka, umwana mujyanye ku ishuri wifuza ni iterambere. Muri make tureke kwitiranya iterambere n'ibikorwa bidahwitse. Tureke kwitiranya iterambere n'ingeso mbi tuvana hanze. Yego. Abantu baragenda bagahaha byombi. Yego. Bakabivanga ngo ni iterambere ntabwo iterambere. None si urebye ahazaza hacu, aho tugana ukurikije turebye hashize, aho tugeze ubu n'ahazaza rero ubona uko twabonye ko tuvuye hashize kera cyane kugeza aho ngubu twasanze ryariyongereye. Turebye n'ibyaba byaratumye iki cyongereye ubwomanzi byariyongereye muri rusange. Kuri ubu ngubu turebye ko harimo utuntu twinshi twagiye dutuma byiyongera, kuko tutabashije guhitamo amahitamo meza, ibyo twita iterambere tubyitiranye. Ese hazaza ko iterambere ritazarekera kuza kandi rizana n'ibibi byinshi n'ibyiza? Ntabwo itembereza n'ibibi, nta tembe igeze n'ibibi ntabwo. Oya, urabyemera gutyo? Ese ubwo kera bajyaga ku matara y'umuhanda ataraza ngo bahagarare indaya cyangwa abadandaza amagara? Amatara ni iterambere, sibyo? Ariko gusomanira ku matara ku muhanda ntabwo ari iterambere. Ko twabonye abakobwa b'ibyomanzi, reka tubite gutyo, ko twamaze kubona ubusobanuro bwaryo, bahagarara kuri ya matara ariko umuhanda kera ntiyabagaho. Ubwo sibakurikiye iterambere ryaje. Gusa ikintu kimwe, bigurisha isuku n'umwanda ni ibintu bibiri bitandukanye. Yego. Ariko bito bihurira, kuko aho umwanda uboneka haba habanje kuba isuku. Yego. Sibyo? Noneho hakwandura cyangwa hakwanduzwa hakaba iki? Hakaba hagize umwanda w'abantu, ariko hakaza kuzigeza igihe hasukurwa. Sibyo? Bivuze ngo n'ingeso n'iterambere ni ibintu bibiri bitandukanye, ariko birajyana. Bazumvise bifite igisano rimwe na rimwe yenda. Yego. Sibyo? Ariko ahinde dafite igisano, kuko ntabwo ntekereza yuko kunywa inzoga nyinshi cyane bagaterasa icyuma kwambwira ngo gutambira ko ukomeza kwiyongera, kuko inganda zabaye nyinshi. Ntabwo ari byo, ahubwo ikintu kimwe gihari iki ngiki, ingeso mbi zariyongereye. Yego.
sibyo n'abajya guhaha iterambere sibyo bazana iterambere hakaba n'abagenda bakazana bagahaha ingeso mbi bakaryuriraho. hari abahaha iterambere hari n'abahaha ingeso mbi uhitamo icyo ushaka guhaha icyo ari cyo. ese ubona mu minsi iri imbere katwe nk'imyaka 10 cyangwa 5 hagati y'5 n'10 urabona ko bigenda byiyongera. ese ubona hari ubwo dushobora kurihagarika ngo izo ngeso mbi tuzihagarika hakiri kare tuzagere byaragabanyutse cyangwa bizakomeza kwiyongera uko ubibona? byose birashoboka. byose birashoboka. bizaterwa n'amahitamo y'igihugu. Yego. Igihugu ni inde? Igihugu nitwe twese. Yego. nuvuga bizagira amahitamo yacu nk'abanyarwanda. Abanyarwanda n'abene igihugu. ubwo nshaka kuvuga nase kuvuga umunyarwanda mu buryo bugari mu buryo bwagutse ariko nidukomeza kureberera tugakomeza kubibyinirira tugakomeza kubwita iterambere nk'uko mubikoresha sibyo biziyongera byikuba inshuro nyinshi sibyo ariko nitubona ko ari ikibazo kikwiye gushakirwa igisubizo cyo kugira ngo tubikumire mu myaka 10 zaba byaragabanutse ntabwo bene byashira ariko mukuza kubireberera twabibyinirira mu myaka 10 bizaba byari kubijya nk'inshuro zitari munsi y'10. Kubijyanye n'umuco ndetse n'umuryango yego tangaho impanuro y'ubwomanzi uko byakorwa cyangwa bigabanuke. Yego reka dufitemo uruhare mu byiciro nka 3. ubwo ruhare ntiruhuzwa buri byiciro bari baduhuza kwese bizagabanuka. leta ikwiye gushyiraho imirongo migari mu rwego rurebera abaturage barwo. Yego bagashyiraho imirongo migari ndetse ikaba mu buryo bashyiramo n'amategeko abikumira cyane cyane ibintu bikorerwa mu ruhame. Yego kandi hari ibihugu byinshi bifite imirongo runaka. Yego imyambarire ibiki nibyo cyane cyane nk'abo mu Barabu muri Aziya cyane cyane warayibonye ejo bundi Tanzania bashyizeho amategeko yo guhana abantu bambara uko babonye. Yego no muri nguhaye hafi yacu ahangaha ariko ntabwo nshaka kugenda kuri Tanzania ahubwo nshaka kukubwira n'ibihugu byinshi no muri Aziya bishyiraho ingamba zitandukanye. leta igishyizeho akadomo ikabishyiraho imirongo migari sibyo byafasha ariko leta nishyiraho imirongo migari twebwe abaturage tubyumve natwe ni ikindi kibazo. Yego ubwo harimo n'ubukangurambaga. Yego ikindi cyiciro gikomeye cyane abarimu abarera abana ku mashuri kuko bafite abana bakiri batoya abakuru niyo wagenda bakosora abana bigumana nta bandi babyuka babifata byagabanuka. ikindi cyiciro ni urubyiruko. urubyiruko kubanza kubyumva ubwabyo sibyo bakabikumira bakabihagarika ubwabo bakanafasha kwikumira bityo urubyiruko dufite umunsi ntiruhagarika bizasaba ko urundi ruzaza inyuma kuri urubyiruko ugasanga bidahari bizasanga byakumiriwe. iki cyiciro cya nyuma kinakomeye cyane mvuze nyuma nicyo ababyeyi. Yego ababyeyi mu rugo umuryango mugari sibyo n'ubu byumva ukumva ko kwambika umwana wawe ubusa uri mu rugo n'ahantu mubyinirira mujya mu isaro n'ibindi bintu mubyinirira abana bacu bakoze ibintu bibi sibyo. Yego nabyo ari bibi sibyo. kuva umwana kuba yatukana ibitutsi kandi n'ababyeyi bacu hari ibitutsi tukana mu rugo akabifata akabyumva. Yego mu bana wabo wese butukana nabyo n'imyitwarire. icyo ni ikibazo gikomeye Andrew. n'imyitwarire yacu mu rugo nayo bigiramo uruhare. ibi byose tubihuje sibyo buri wese akagira icyo baheza mu rwego rwe sibyo byacika bikabikumira kandi bigakunda. kuri Bakunda TV twe tubivuze nizo mboni zacu turebesha amaso yacu iyo tubona hanze ahangaha ubwo nabo mu mboni zabo sibyo bazatubwire kugira ngo tujye twungurana ibitekerezo. buri umwe afite uko abitekereza n'uko abyumva cyangwa utemeranya natwe nta kibazo. ni debate tubereyeho kwigishanya no gufashanya tugamije aheza hacu hazaza. Yego ubu rero ndagushimira Andrew ko wabanye nanjye hano kuri Bakunda TV. ni ikiganiro imboni zacu muzajya mukurikira hano bitewe na topics zitandukanye tuzatuganiraho kandi tuzikura kuri mwebwe uko mutuganiriza icyifuzo igitekerezo inyunganizi cyangwa se unakeneye kwamamaza
nta handi ni hano kuri Bakunda TV, tukabona mu biganiro bya buri munsi. Ukereye no kugira icyo tuganirizaho, Andrew, ngira ngo imiryango irafunguye. Yego. Buri umwe wese wifuza kutugera akatuganiriza uko abyumva, nawe uratumiwe ubutaha. Nimero ni zino ziri hasi twashyizeho. Murakoze cyane Andrew, ngushimire. Murakoze cyane namwe. Nawe wakoze kudukurikira, muhorane n'Imana.